Iwabo mu muryango ntibakundwa, mu rugo iwabo baratotezwa, bagatukwa ndetse bakanakubitwa. Nta nshuti bagira muri rubanda, bafatwa nk'abadafite icyo bamaze. Ku ishuri iyo bangwa na bagenzi babo bigana kandi bakababaye hafi. Babahora ko batavuga, batumva ndetse batanabona. Nyamara barashoboye. Ese bakundwa? Yego nibyo. Barashoboye kandi ni ishema ry'u Rwanda. Ni ibiremwa byahanzwe na Gihanga. Muri inshuti zanjye. Ngwino usobanure birangigirira hariya ngo waje gufata wigana abantu bameze kuriya nta ca hano yarasabafashe nta soni ca dore ntangigira uzana ikayi yayo hano kugira ngo byemere. Urigana. Ntiga cyari cyo kimbere cyakora. Ntuzi ibintu mama wawe ariko amaze kuvuga wajya ubikora. Nubwo nsubiriza hano. Ansibye ugerageza ube seriye ariko mwana uzi ibintu mama wawe uvuze ariko. Ese ubwo ndakora ntabwo ndi seriye. Abizi se noneho Mary yambwiye ngo sindengara none reba uri kunjyana warika. Shavayo. Nancy warika. Ese kari mama wanjye ni mama wawe? Sawa. Ese ufite ikihe kibazo? Niba wirakaje ubona bikubereye kurakara koko? Nancy kandi ko nkubwiye ngo wowe uzatuma bamukubita. Nta nubwo wanansuje maze. Ese ntabwo wamuhobera? Oya, ese kuriya nibyo bita guhoberana? Yego nyine. Ese ubwo wajya ufata umuntu. Ah Nancy mwana uzi ko Mary wari kukureba. Mama wanjye ntawe utari burahise yigira no kuryama. Nancy nyamara Nancy. Ese ubwo wansuhuje? Ese Nancy nyamara kandi. Ese ubwo yahise kukubaza. Genda uzanire akayita ya bazi. Soza basi ubishaka nyine. Nyine rekera aho. Ese ubwo uransuhuje? Rekera aho Nancy kandi nyamara. Genda bazi. Kandi Nancy mereye nabi ku ishuri n'iwabo nikiyubahisha bazi kuko ari iwabo. Mutesha umutwe? Oya, ni ikaye yanjye nitaye. Akoze. Niba urakoze. Naho ku wa mbere ntariho. Sinarwo nkwerekeza. Ugeze yari anazi. Ese nubwo nafataho njye. Wifata Nancy mari wawe ari kuza tubonye ubundi ibintu yambwira. Ese wowe waretse kwitwaza meri wanjye ubundi? Ese ngo wanterese ko ntacyo rwanda. Nterese wanjye. Se, tujye tuvugisha ukuri. Ubundi ubu ngubu mama wawe anabimenye byonyine ko wanamfashe uzi ibintu yavuye. Waretse se akabimenya atwaye. Sawa nawe. Erega urankunda dore wari unayobye. Sawa bamesheje. Bye. Sawa nawe ku wa mbere. Sawa bye. Bye. Yego nyine. Bye boo. Sawa nawe ku wa mbere. Nancy, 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 Nancy. Nancy. Karame. Nancy. Karame mama. Uriya ninde mwe muri kumwe? Ni inshuti yanjye turigana. Eh? Ni inshuti yanjye turigana. Wigana n'ikirara kimeze kuriya? Iriya mayibobo? Mwana ari ikirara. Biriya ni ibiki wari uri gukora Nancy? Mama, Ni ibiki? ndimo ndamu- Nakwigisha uburaya? Njyewe hari uburaya ujya ubona nkora? Eh? Ndimo ndamu- Mu bintu nagutoje. Nancy, mu bintu nagutoje nigeze ngutoza uburaya? Ndimo ndamu- Icazwa hano. Icazwa hano se nyine. Hari isoni. Njye nagutoje uburaya. Nagutoje uburaya. Nagutoje uburaya washyano. Mbwira. Ndimo ndamusuhuza byonyine nta kindi kintu ngeze nkora. Gusuhuza hari umugabo cyangwa Wambwiye Nancy, imyaka ufite. Ndavuze ngo pfukama hano, Nancy. Ndavuze ngo pfukama hano, Nancy. Ndakwiba, pfukama hano. Biriya nibyo ujya kwiga ku ishuri. Urabona iki gihembwe amanota wagize? Urabona amanota wagize muri iki gihembwe, Nancy? Kumbe ntizirangegera, Nancy. Reba ibintu biri hano, Nancy. Urarya, Nancy, buri kintu cyose. Wabuze iki? Wabuze iki? Kabishwa ubona ukomeza kungana gutya, kumbi ni udusore twirwa tugutesha umutwe. Nazirangegera mayibobo. Nakubwiye ko nshaka abasore beza, nakubwiye ko nshaka umusore uzagutereta, ufite ikofi w'imbagara, umusore muzima uzaza akinjira mu rugo rushyitse n'iwabo bashyitse. Nancy, biriya ni ibiki uri kunkorera? Ni ibiki uri kunkorera koko? Ndumva naguhekenya. Mani, inshuti yanjye iragoye kwima. Nancy, hano nta bushuti burimo. Reba imyaka ufite n'uburyo wari uri gusomana kuriya, ntabwo waba. Ndakwica. Sohokera hano, Nancy, sohoka, sohoka, mbanze ntumfata kuka. Gira vuba, turaza kubisubiramo. Ndahari kubwawe. Tuzatwihanganira ibigeragezo duhura nabyo, tuzatwihangana gushyira amaboko urugamba. Mubaye iki se kandi mwebwe? Ego mama, tugize hano urugamba rukomeye, ariko abantu baravuga ngo iyo urugamba iyo rukomeye ruba rugiye kurangira. Bigenze bite? Buriya papa buri munsi aza agutoteza, agutuka. Njye nicyo kintu ngiye kimbaraga, njye nakumva nanakiyahura. Reba mushiki wanjye, buri munsi aza amubwira nabi. Mama, kuko tuzabigira gute? Ihangane. Oya nanone, oya. Ahubwo kumusiga byo ntabwo bishoboka, ntabwo ari byo. Damaseni! Damase! Kiriya cyana ntabwo kijya cyumva. Damase! Ese ubwo ntabwo uba munyumva? Mbere nawe urampamagara umuntu ubwo nari nkibonera agatotsi, ariko kumva ukuntu gusa umpamagara nanjye ubwo nari ngisinzira. Usinzira ibiki? Ubu aya ngaya aba ari amasaha yo kuryama. Mbyuka bintu turi niti utu tuntu twarameze meri. Ariko ubundi ngo bazicara hano, fata uva aho ngaho, fata hano. Ubu niko zishaje, uzagura izindi ryari? Yewe se? Mbona reka nkubwire ko ibizamini bigiye gutangira, uri kumva uzabitsinda mwana we? Ibizamini? Ejo bundi mwarimu wanyu yarampamagaye arambwira ngo ngo kuwa mbere ahubwo. Akagezi ibyo by'ibizamini njye mba mbyitayeho. Ngo iki? Reka reka reka. Njyewe ubundi nzi icyo mba ndi gutagatinga ni kimwe. Avuga ati ejo ubundi urashaje ugiye gupfa. Ngo? Akavuga ibi. Uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki mwana we? Ese ko umuntu avuga ibiriho akabizira, ubu mvuze nabi? None se- Ukuze. Urifuza ko mpfa none? Ya magambo njye numva hanze bavuga ngo uri ikirara, uranzura n'ayangaragarije koko. Ariko abana b'ubu mwabaye mute koko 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 koko? Dama, ni wowe mwana ntezeho amakiriro, nzi ko uzajya, none uri kwifuza ko mpfa. Ntabwo ari byo mvuze mbere, nuko byumvishe nabi. Byumvishe nabi se? Urabona ndi igipfamatwi? Ndabizi, nuko nubwo viye nyine yagize gutya akaduta akigendera, ariko ntabwo uri kukwifuriza gupfa, ahubwo nuko nageraga kamera ntukandakarire. None se ubwo uba wumva ko ayo magambo uba uvuze aba ari meza imbere yanjye? Ariko ubundi uba uzi ko ndi nyoko cyangwa uba uzi ko ndi mubyara Uri wawe? Mama wanjye wambyaye, ndabizi. None uri kwifuza ko mpfa, kugira ngo bigende bite? Ibyo nifuje nuko nyine Cyangwa abana b'ubu dore ubu wabona wifuza ko mpfa ngo utware kano kazu, Dore ko wananiranye no kwiga, byakunaniye. Ariko natabona. Amanota uzana ni ayanyuma, woherukira abandi. Jya mbo wanyuma. Ese ubundi reka nkubaze, ndamutse mpfuye iyo nzu ukayitwara yakumara iki? Wowe ejo bundi ntiwamurikira ugapfa? Nakagurisha zinata mbona uduciro, ariko ntabwo mbere ntabwo ushaka kumpfa. Ahubwo mbere kamubwira akantu k'ubwenge. Mbwira, pfa gutayanjwa uvuga. Ntubona ko uri icyukisha kubera uri mwiza? Ni ukuri njye rero ndashaka ko ushaka umugabo. Ngo? Ariko pana wa wundi w'ingegera ufite pesa pesa, uzanyungurira akantu ubona akantu ko kwinywera. Mwihangane, murababaye ndabyumva, mwihangane, sibyo? Ndakomeza mwigishe, nananira ndegera inshuti z'umuryango umudugudu baze rwose mbaregere, mbaregere. Ndabyumva rwose, nanjye ibi bintu birambabaza. Ntabwo ari mwebwe mwenyine bana banjye, nanjye birambabaza kandi ntako mba ntagize ngo ibintu byose mbishyire ku murongo, ariko arananiye. Reba nawe arapima ibiryo, reba arajya mu murima akadukubitiramo ibintu byose, ubu nawe icyo gukora. Ariko rero mwihangane, ngiye kwegera umuyobozi w'umudugudu, iki kibazo nkimubwira dufashe, nta Ariko binanira. Nawe ma, nimba ubireba bino bintu papa barimo kudukorera, nawe ugira uko ubigenza rwose n'umuhindure. Humura Ganza, humura, humura, sibyo? Muhumure, muhumure, ndahari, ndahari, ntabwo azatunanira. Kandi ubu ngubu dufite imbaraga, ntituri abantu batatu, dufite imbaraga. Muhumure, ntabwo azatunanira rwose. Natunanira kandi tuzitabaza ubuyobozi. Ibi ni uguhohotera abantu, ni uguhohotera abana. Nanjye ubwanjye arambabaza. Reba ukuntu abasebya bagenzi banjye b'abarimu, bakabona ni nagiye ku kazi njagaraye hejuru ye. Mwihangane, ariko bizashira. Muhumure, muriho murakura, muhumure, bizashira rwose. Ganza. Natwe turagukunda. Ngaho genda uzanire amazi mushiki wawe, genda uzanire amazi mushiki wawe anywe. Biriya bintu by'imitsima tukabivaho. Ngo urashaka ko ngirana? Ushaka umugabo. Wo kumara iki? Uzi umugabo amumaze iki? Mubane nyine ufite amafaranga, uzajya urangurira akantu nk'inywero. Na so yaragiye aransiga, ansigana nawe, ndimo ndarya ubusa. Akabi gaseka nk'akeza koko. Ngo nzane undi mugabo? Mushake, ntabwo muzajya mushake, mubane mukundane nyine. Ndamubwira umwana ibyo biganiro byanjye nawe, ndabona nta tugeze. Njyewe mbwira ishuri. Nimba nkubwiye akantu ko kukugira inama ukaba ubyanze, ubwo bishatse kuvuga ko utazigera wumva ikintu cyanjye na kimwe nkubwiye, ntabibi. Wowe ungira inama? None se Nawe ubwawe iyo uraba utayigiriye ngo urangira iyo nama inama? ni inkecuru ubwo. Reka nigendere. Cyokoze naragenze ndabona. Gusa nyine ugatekerezeho. Cyokoze nyine yabyaye ikibazo irakirigata. None se nagushyira hehe? Uranze umbereye ikirara, ibyo bavuga koko byabaye impamo. Uryamire wanjye. Ubu uryama, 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 uryama ikitu, nuko nyine ntakuvuma, uri umwana wanjye, ari wowe nabyaye wenyine. Nubwo iso yantaye, ngomba kukurera uko uri. Ariko uko byagenda kose nzajya mvuga nzi ko ntazaba ngosorera mu rucaca. Icyo nzi ko icyo nawe ubwawe hari aho ugera ukicara ukitekerezaho. So ushaka undi mugabo koko? Urashaka ko nshaka umugabo ugasiga ukanyirukana muri iyi nzu, ko wanambwiye ngo nzapfe? Yaba napfaga. Mwana we. Ariko nk'uyu munsi bazanyiba uramuvune muheto atafunze hano. Zambona. Irene! Karame! Irene! Karame, karame. Irene! Irene! Wiriwe mugabo mwiza. Wiriwe wowe. Ngende ubishyire ku bishyiko biriya bishyimbo. Hanyuma se kigihaza kukizanye gikase gikatiye hehe? Ariko ndeba ko nta muhoro ufite. Nyirane, ugikatishije. Uri ikigoryi, uri imbesire. Ese ubwo utandutse nta mahoro wagira? Reka nkubwire. Ubu utandutse nta mahoro wagira? Niba gikase ntabwo kiri bujye mu nkono. Reka ndabyumve. Ariko rero ibintu bikase bivuye ahantu bikase umuntu wese abigiraho amakenga. Umuhoro wanjye byujuje ubuziranenge. Singajya mvuga nawe ngo ubwejo. Umuhoro wanjye ntabwo ari mwe mwawuvuye. Ugikatiye hehe? Gikatiye hano imbere kwa nuze kwa Kagakwere. Ere! Gakwerere waramushinje none niwe usigaye ujya gukatira ibihaza, ubwo wowe ugiye kugira ute? Ndagira nzabagwe gitumo. Ahubwo tuzagwa gitumo muri wowe. Wowe ujya gukatirayo ibihaza twanagiye. Reka nshyire aha ngaha ntacyo. Kibi nuko nta burozi burimo. Niba bunarimo turagusangira bitwaye iki se? Iki kiburamo. Tubyihorere. Ubona wose utari kiburamo. Ndakora kera. Ndakora. Ibuka kera ukuntu. Nibuka ko nakurongoye ukazana ikigoryi hano ukabya. Ariko ihero ndayibagiwe none irangire muri uru rugo. Ikigoryi cyagize gute? Hari icyo nazanye hano? Naje ntwite? Ntiwantereye inda aha? Ntacyo. Ntuzongere rero. Ibintu natekereje. Ngaho mbwira umushinga wunguka. Njyewe natekereje. Ubundi uyu mwana ava ku ishuri. Ngiyo mu ishuri muba mwagiye. Niganza se cyangwa mu? Ndavuga iki kigoryi. Ariko urongera. Ndavuga uyu mukobwa wawe. Shara. Umukobwa wawe nawe uganzanya. Kanjye kareke sha. Kareke nakanjye. Noneho nuwacu nta mwana se wabyaye wenyine. Noneho umva nyine njyana ikintu nanga uraturagura kumeze nka bya bigori bo babotsa mu nzu. Umva. Wowe ikintu navugaga. Ariko reka tutaganirira ku busa. Nawe abananiye ubwenge. Kera reka twahoze duhuza. Amaze numara kwitsa. Reka nkubwire. Iri jambo ryiza. Iyo waba umuntu. Yego. Ubundi. Ariko ndamukunda kuva kera. Dore kera iyo ubaga umuzi. Ariko ubundi usibye iyo wampindutse. Ndacyamenya aho uhembwa uyashyira. Kuri konti. Umunsi twashyize hamwe tugapanga neza. Ibintu biri ku murongo. Navugaga nti. Urumva? Koma. Ubu nta mugore nzabona ko nta n'uwanyemera. Ubu nzaguma gutya mpaka userezo ryanjye n'irimba. Basi nshakira inshuti zigeze inyitaho. Nubwo ntazo ngira zakanyitaho. Ariko Mana sinkwiye guhora gutya n'ukuri. Jya umfashe pe. Ni ukuri Imana kandi yabikeneye. Ku ishuri aya mafaranga arindwa ntangaguza ngariga nta n'ikintu azarangiza ngo anambarire. Ndavuga urushani uganiriye nabi. Banza wumve nyine n'ubundi akava ku ishuri yishyuye. Tega amatwi nyine. Uretse banze kumubwira. Nanabyihora njyewe nk'umwanya. Oya, oya, ongera ucurure ariko. Umva nyine. Ongera ucurure ibintu bimbwire neza, ongera ucurure, ongera ucurure nturora. Ariko banza reka nkubwire akantu. Ari amafaranga nanga ku ishuri, wayihorera tukamukuramo. Twabonye umuterankunga. Tukamukuramo. Mu ishuri se? Oya, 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 No, oya, no, we akajya oya, akora we. imirimo. Umva rero nkubwire, ijambo gukura umwana mu ishuri ryibagiranye, haba muri uru rugo no muri iki gihugu. Arava mu ishuri agira ate? Uramushyingira kubera iki? Kubera iki? Oya, ntabwo ari umushinga wunguka. Reka umwana yige. None amafaranga nzamubona nanga amafaranga ku ishuri, nagera hano nige, amafaranga ntanga nayi. Umva nkubwire rero impamvu yiga hano ku ishuri. Abarimu barigisha, akamuha ibyo yandika, akamuha ibyo aza gusubiramo, ariko uwo mwanya wo kubisubiramo uboneka mu rugo. Ku ishuri ntuboneka. Kandi mu gitondo babyuka basubiramo, babazwa, bakora ibibazo bitandukanye, aribyo bakuramo amanota bakazimuka. None se nadasubiramo mu rugo, natwe ngo tumuhe umwanya tumushyigikire, urumva ayo manota azayabona? Cyangwa agira ngo azajye agenda nagera ku ishuri? Nyina agiye kwiga, azagenda ikigorya mombere ukera, ntizagiye akazi. Reka rero nguhe ubuhamya.